Nguhaye mpore wowe ugoswe n'umwijima, umubabaro uremereye umutima wawe, kandi nkwibutsa ko Uwiteka aba hafi y'abafite imitima imenetse, kandi ko akiza abafite imitima ishenjaguwe. Akiza abafite imitima imenetse, akanapfuka inguma z'imibabaro yabo. Mwereke ibikuruhije, mwereke ibikubabaje. Kurira ntibigutere kumva ko ari ikimenyetso cy'ubugwari cyangwa kuba umunyantege nke, ahubwo amarira yawe uyasuke imbere y'Imana, kuko abayizera bose hari isezerano ry'uyu munsi ndetse n'iry'igihe kizaza yuko amarira yabo ahozwa. Nubwo kwihangana byagorana ndetse no kwikomeza ntibishoboke, tumbira Umwami w'abami, uvuge uti: "Umubiri wanjye n'umutima wanjye birashira, ariko Imana niyo gitare umutima wanjye uhungiraho, kandi niyo mugabane wanjye iteka ryose." Nguhaye mpore.